Nkweto ukuremo, ukuremo niyo pantaro, kubera ko nta soni ukigira namba. Ukuremo, ukuremo, ukuremo. Nkubwire. Ubwire siki sembaganira ngo nta burayi urimo. Oya. Iki kintu kimenye, agati kateretswe n'Imana ndikanyeganyezwa n'umuyaga. Kandi nzabaho nabi, ariko nzabaho, kandi nzi yuko iburanira imfubyi ikarenganura abapfakazi ntabwo yicaye, iraje uyibona. Ariko inyuragamo nkagufasha. Uranyumva? Uko uzi ko Sabyinyo itazigera ihura na Nyiragongo, niko nanjye tutagomba kuzongera guhura n'umunsi na gumwe. Uranyumva neza warutwe? Be wareka kunsiga. Kabiri kangahe umwana wanjye yambara ibitambaro? Kabiri kangahe? Ubundi nkawe wambwawe waje hano kumara iki? Ndakubaza, waje muri uru rugo kumara iki? Wambwa, waje kumara iki hano? Waza kose wisize mu nsenda cyangwa ibiki byose, ntabwo waza unganga, ntabwo wangira ngo uko wagize umugabo wawe. Reka, reka. Uvuze ngo nk'uko nagize ne? Kare kare kare. Nk'uko nagize ne? Umugabo wawe. Mu rugo rwanjye uratinyuka, ufite ivugiro nk'uko wagize ibyo mu rugo rwanjye birakureba? Uko wagize umugabo wawe. Ndakubajije, ibyo mu rugo rwanjye n'umugabo wanjye we birakureba? Wagenda ukavana utakora. Birakureba? Ese ubundi umugabo ni uwo kubinda? Ndakubajije, ibyo mu rugo rwanjye n'umugabo wawe we birakureba? Ariko no gusasa niwe usasaga. Ushaka nguha akazi? Uri maneko? Ushinzwe iki muri uru Akazi si rugo? ngawe riya. Niba uzi Agandi mpanda uko mana usanga- mbare kabiri. Wamwe n'uwa pirani. Mbare kabiri wabiriye mu rugo. Eva, ntukagende. Be byishimo kambe ngiye. Inzu. Kambe ngiye, kambe ngiye. Nta matwi yumvugira. Ko madamu Ariko kagira inkuru, kagira inkuru, bariya nibo bajyanama ufite. Irwaje ari kwibaraguzwa amagambo, akagera hano akavuga ibintu Byinshi sinkavuge ngo uhindukire ngo ube urareba hasi utangire kwimwigiriza byinshi. Ndakubajije, uriya yamaraga iki hano mu nzu? Sinzi ibyarari. Buriya turi kureba ntusigaye mfatira umwana nabi. Hereza umwana wanjye mujyane ubukorere nagukorera. Iyizire mwana wa, iyizire, iyizire ibyo ndagu. Maze agatsinda nutana no kwibombarika, ukagira ngo buri munsi urara uri kunyagirwa, ukirirwa unyagirwa. Ndakubajije, ndeba hano, ndeba na ndeba hano. Byishimo, ndeba mu maso, njye nawe turebane. Ubundi kabiri kangahe, kabiri kangahe uzana abagabo muri uru rugo? Kabiri kangahe? Ndakubaza, kabiri kangahe ngenda ukazana abantu muri uru rugo ntabizi? Nyamaze ntabwo ari njye umuzanye, ni wowe wizanye. Uriya muntu ashinzwe iki? Aragenzwa n'iki? Wamuzanye umukuye he? Kandi kuba ngo yizanye hano agatangira kwibarizwa amagambo. Yizanye hano abwirwa n'iki ko ntahari, ku buryo acunga umunsi nahari? Kandi yambajije ngo uriye, ndavuga ngo ntabwo uhari. Byinshi, byinshi, buriya ntushaka kujya uzamurira kamere buri munsi? Ntushaka kujya unkoraga buri munsi? Kuri kumandagu. Watetse, watetse kandi wasanga wanabiriye. Numvishe ko byahiye. He, wagize ute? Numvishe ko byahiye gusa. Byinshi, nakubwiye ngo iki? Nakubwiye ngo iki? Ntabwo nakubwiye. Urabwira ngo ndabikora. Byinshi, byishimo, byishimo, ibyo wariye urabiruka, urabigarura, urabiruka, biruka byose mbibone hasi, nta soni. Ubwiye siko nari nje kugushaka. Nari ngiye hano hirya gatonya, ariko niba mushaka nta kibazo wambwira, niba atari ibintu biri butinde. Kwihuta se? Mbwira niba atari ibintu biri butinde. Amakuru nari ngufitiye ni uko nari nje kukubwira ngo hari ibyo umugabo wawe, kandi ibintu byarimo ntabwo ari byiza. Umugabo wanje? Ibyo umugabo wawe arimo ntabwo ari byiza, kandi ubyumve nk'uko ndi kubikubwira. Umugabo wanjye njye nishakiye? Umugabo wawe, umugabo wawe. Ari mu biki? Mpa amakuru neza, nari nanamubuze. Nta niwe nari ngiye gushaka, mpa amakuru neza. Wari ugiye kumushaka ngo mwaraye kumwe? Twaraye hamwe si bwahe ko yaraye ko ntazi ngo yaraye. Icyo ubwo wari ukarombereje ugiye kumushaka. Ngo pe. Umva umugabo wawe ubwire madamu. Niba mutanaraye kumwe. Nje ngubwire ngo umenere n'ibanga. Amakuru mfite nuko nzi ko umugabo wawe n'undi mugore mufite. Uri kubyumva? Ariko mani. Kandi ubyumve nk'ukuri. Bari nkahe? Mu yihe kabari yo kwande? Reba hirya kwa kajya uriya mugabo hirya mu ndiga ucuruzaga inzoga muri ka kabara kandi ko hirya mu ntuza yitwa muri ka gasandire hepfo mu Kadahenda. Kwa Manyonga se? Naho ngaho bari. Njye ndabiboneye gutya. Ndavuze ati kanjye kugushaka. Ndikwibwira. Bikomere cyangwa byorohe. Saa zingiye kuja kumushaka. Utangwa ugomba kumubwira ibyo uri bumubwire aho urabasanga ni ahantu nturabasanga ahantu muri kabari ngo uhite urabona guce nyine urinshira mu kantu k'akaonje usa n'ukata ibumoso ugomba kubasanga aho hantu rero ugende witonze ugende rimanganyije mbese ntagire nawe bwatana kumva akagira ngo ninde ni madamu wanjye nagaketse imitungo yose ahantu yashiriye kumbi nibyo ngibyo asigaye arimo. Umva nyine ngubwire madamu utaza kunteranya nawe abari kumubwira ko nje ari njyewe twahuye ngo mbikubwire uri kubyumva nje uko mbabonye uko nguko amakuru ndayamenya ahubwo urakaza sawa. Keza sisosha ugira imitoma guhera ninjoro ariko ntera imitoma ntabwo urambirwa. Arega ubundi byiza ntabwo babirambirwa. Sawa nyine. Subwo ibyiza babirambirwa koko ubwo bavuga ngo birambiwe gute? Sibe. Siki ibintu bibaye byiza bikaba byinshi bikarenza. Siko birenze urugero bikaba bibi. Oya da. Gose byaba bibi gute kandi umuntu aho yagize. Cyawa jinyumva. Ariko nkwereke sibyo. Mwereka nkwereke. Ikine. Usubona gute? Ikise. Ikise. Ine gira hino. Sesha. Girinjuka shawe. Ushaka iki kandi reka nkubwire kandi ndikugukeka washonje. Ndi kubona amazi. Babarira shawe nananiwe nukuri. Ubwo umuntu ubwo wananiwe byiza koko ijoro ryose shawanyumvisha. Nyine reka nkubwire sibyo. Nose si tugiye gutaha. Si gutaha nyine nananiwe reka dutahe basi tuzagaruka sibyo. Wapi ugase urakanyuma gabaga keza cyane urasinzi kundo wewe ubwiraga ugasaba utabyemeye. Nananiwe nukuri nyumva please be. Si ubundi reka nkubwire siko ibintu byose ngi narakurebye ibintu byose ko wemera gutemeye nukubera iki? Nje nemera ntemeye ngo reka ibi noneho nange nanze ngahe nemera wemeye noneho oya reka nange nanze nuwe shabe nukuri nananiwe kandi nyuma nyine umunaniro ndagukanda ukora hariho hose ku buryo nyine nawe uri kubyumva nyine shabe ndumva naniwe. Nyine nese ugiye no icara nkwegamire nshaka kukwegamira nshaka kunyegamira nshaka ndumva naniwe oya wowe icara nkwegamire no oya no icara hano nkwegamire nibyo nukuri ndikumva nananiwe nukuri. Uzi ukuntu njya ndikumva ubwo mfite imbaraga. Ufite iki? Imbaraga. Ufite imbaraga ngiye ntazo mfite icara hano negamire tuganire. Pombaje nga 40. Nyine icara hano mwegamire tuganire. Sibyo? Haguruka ngubwire. Haguruka nyine ngore gatoya. Ujyane hese shawareka. Nkawe. Shaka iki? Urukumva kinaniwe? Ndananiwe nyine. Nabunomwa. Shatse wambwiye ngo nguragaho kumva uraruhutse. Ubwo urukumva unarananiwe. Ubwo nabaye muzi. Ega imbaraga wazimaze. Wareka kugumya kunkoresha izi siporo zose n'imbabazi. Buriya uri igisubizo mu buzima bwanjye. Iki? Igisubizo? Buriya hari uburyo. Umuntu ugomba. Ni ukuri. Ni ukuri buriya ndananiwe. Urananiwe. Mu rugo rwananirwa se? Wananirwa? Ntabyo kunanirwa. Ayiga mana! Nkokuramo n'ipantaro. Ushobora udutunge twembi kubera ko ndikubona ni ukuri kw'Imana ndikubona binyobeye. Ariko washa nawe y'umukobwa ubwo nta soni ufite? Ubwo ukicara ku mugabo, nje ku mugabo wanjye ndavuna. Atasiyo. Wikwambara ukuremo. Komeza ukuremo niyo pantaro kubera ko nta soni ukigira namba. Ukuremo. Ubwira siki. Semba ngo nta burayi urimo. Ngo ntago imitungo yanjye yose yaragiye. None ni pantaro yikuremo. Ubundi uyu ni uwaye. Sa aka kagore k'ibitenge bibi n'ibiki ibipira bidafite ariko ndiwumva inshinzi wazanye. Uyu ni uwaye. Oya ndiwumva inshinzi wazanye. Uri umukobwa, uri umugore, uri uwahe? Ibyo birakureba. Mva wandere nkubwize nukuri. Ayo uteka nayamena. Ayo baterekera nayamena, nayo bareresha nayamena. Kutayagira ushaka urabwanuka wavuze wahavaguye ibitenge bitagira 12 ibipira bya muri by'abashumba nkavuye inshinzi y'umukobwa. Uyavuye he? Si wandi kubaza uyavuye. Uyavuye he? Wakwemeza harya ubundi. Ku mbaraga ufite se, ku mubiri ufite nkawe uri uwahe? Ndangize kubara kabiri. Ndangize kukabara. Nakikubona mu maso yanjye. Uretse nawe n'abangana gutya ntabwo bamangana. Witwaza iki? Inshinzi y'umukobwa itagira 12. Si ubwo ni ubuki bw'ubambaye bwo harira. Ziba. Ego, utamenyera kagiye inkuru. Inshenge nkawe ukungana uko. Ukungana uko uri guhangara umugabo. Ndi guhangara umugabo usizebera kureba. Tuwanje umugabo nyine ni uwanje. Nta soni ahubwo ugira. Kumenya wambaye se. Hitamo hagati yanje nawe. Ari njyewe ngenda cyangwa se bagende. Hitamo ibintu ni bibiri. Kororeho. Akwano si twajya no kuvuga byakunaniye. Kutavuga. Ushaka gukomeza kunzuzuguza imbere y'izi ndaya zawe. Ngize ukuri. Nje ndeva hano maze kumenya umwanzuro wariwo. Niba ari njyewe uri bugume mu rugo cyangwa ari uri buruvemo. Umva rero madamu. Madamu wande gabanya urusaku uri kunsaku. Niwe madamu ni madamu. Amatwi. Uyu ni Dina, ni wondi kubwira ni Dina. Yego. Mbaye Dina kano kanya. Ishari bivuyeho, mutima bivuyeho, mbaye Dina. Kumbi. Ubu mvuye hano uyu ni umugore wanje. Ongera ngo wisezerano. Induva hano. Wowe ubugiye. Urongera kubaza izo njabo. Yego she. Urongera ntiwongere kuntoba. Nitonze nacishije make. Wamvogereye uri kuntoba hejuru ubujaba wundi burakaraba. Urongera kumbwira ngo nanjye ngubwire madamu wawe. Ariko niba narashatse. Umva ngubwire nyine. Uyu ni umugore wanje. Kumva uwo nazanye mu rugo uwo tubanaga mu rugo. Ikintu ngiye kugusaba ni ikintu kimwe gusa. Kandi umbabarire unyumvire ukumva. Genda manza mvugana n'uyu mugore numva. Indugenda wowe niba ari umugore wawe agusanze hano gute kuki atagumye mu rugo ngo umusange muhurire kubera iki? Ariko ntabwo ari inda yindi uzanye wa mugabo we. Igihe waherera ukunsuzuguza umeze ute? Si wowe si uyu nguyu uri kureba uzongera na rimwe kuminguka mu maso hejuru y'iyi ndaya y'ibitenge bitagira 12 ibipira nde wagira ngo ukagenda uboshwe urakagenda wancego urakagwa iyo ugiye urakagwa muri Nyabarongo kicwa n'isoni nyine mubwire umbwire iki kindi kuruta ibyo mbonye ntugire ngo ure ngo byari byamuzanye ni ukugira ngo tube turi kuryamana kwari kumuvumura imiti ibizimu byari byaramugiyemo ntabwo naguca inyuma n'umunsi nabwo ni ukukuramo ute urabizi umubiri rwanjye gukonana n'Imana. Ariko yempu umwanya umaze hano ucecetse. Ko nari nzi kuzi kugamba, ukaba wageze aha ngaho uje kundeba. Ibyo guceceka kwawe ni igisubizo? Nose ubu ndabwiwe n'iki cyo waje kundebera? Data wacu rero, hari amagambo kera bavugaga njyewe ngagira ngo ni ay'abakuru, ariko burya naje gusanga ariyo. Iki? Nakunze kumva abakuru bari kuvuga ngo isiko wanyu ntabwo ari isiko, Ngo iki? ngo kandi nyoko ngo nyoko wanyu ntabwo ari nyoko. Njye nakomeje kubipinga ngira ngo hari ni amagambo y'abisi, Ugize ngo kiracana we? ariko naje kubikubonaho. Ngo? Data wacu, ntabwo nari nzi ko wanjye n'umwana wa mwene nyoko ngo umfate unjingire umugore wiharaba, ufate indare y'ugore ariyo nzanira ngo niyo tugomba kubana mu rugo. Icyo nicyo kikumenyesheje ko njyewe so wanyu ntari so, ukaba utondaguye ugiye kuvuga ngo nyokorome agakurura kurona. Data wakanze ngo ubaze ikibazo kimwe, ni ukuri Baza. kw'Imana. Ufata umugore, ufataga rubonjo yuzuye ingano, akayifata akayimena, ubwo mugore ariwe ufata unshinge. Buriya hari urukundo wigeze ugaragaza? Buriya wavuga ngo buriya wajana mu bandi kuranguta? Ufata rubonjo, ufata rubonjo. Mana ko nibaza nk'ikintu Imana yandemeye, niba hari icyaha nayikoreye yagakwiye kukimbwira ngapfukama ngacihana, ariko ikareka gukomeza kunkora ibintu nk'ibi. Niko zubakwaga, niko zubakwaga wacana we. Ntabwo ugomba kurira. Barakunda kuvanga amarira y'umugabo atemba aja mu nda, ariko iyo yaramutse atembeje hanze ntukazabifate mineneko. Ngo iki? Ubwo ugiye kugamba ko si Dina nzi, Dina umukobwa w'inyangamugayo unyererega mu masaka nk'inyamanza ntakoreho, yagera ubwo gufata akakugaragaza agati. Data wacu, Urubojo. ayo magambo y'uri kuvuga bigaragara yuko hari deal nyinshi mufitanye, hari n'umugambi mufite kuri njyewe, kuko ndo wamufata ngo umushimangire umusigirize uvuge akanyerera nk'inyamanza iri kunyerera mu masaka, nta gahunda mufitanye. Ubwo ushatse kuvuga iki? Gusa data wacu, ikintu utazi, ntacyakorewe mu isi y'ijuru kitazaza ahagaragara. Njyewe ubu narakaye, kandi umwanzuro nafashe, ibyo uzi byose wakoze biraze bikugarukire. Nakoze iki byinshi? Nakoze iki? Uramenye, uramenye. Reka mfate umwanzuro ngende. Ugiye kuvuga si ko njyewe nafata umukobwa nzi ko ari mubi, akareba ngo ngushingira mbizi ko ari mubi? Kandi ari byo wakoze. Oya. Iki kintu kimenye, agati kateretswe n'Imana ntikanyeganyezwa n'umuyaga, kandi nzabaho nabi ariko nzabaho, kandi nzi yuko iburanira imfubyi ikarenganura abapfakazi ntabwo yicaye, iraje uyibona. Ariko inyuraga muri nkagufasha ngo njyewe ngo deal ibyo nziranye ngo nuriya mukobwa, iki cyana cyaba gishatse kuvuga iki? Oya, cyangwa wa rugore hari rwivuyemo nk'inopfu, ibi ndabigenzura. Reka ubundi ahubwo reka tuzabikore, urumva? Reka tuzabikore. Chérie. Ndekura, ndakwiyama. Buretse gatoya. Chérie. Wumva ashira amenyo mu kanwa. Gashari, chérie si nibi. Ese kuri kumbwira nabi we, noneho we twapfuye? Kuko ngina nawe we iwababona mu nzira muri kuvuga, yabona muri abantu beza, muri inyangamugayo. Ese rero ntabwo twaye iki none? Ako noneho rero aho umutindiyanitse n'iriwe, aho mvuye barambwira nabi, aho nyuze bakambwira none nawe nari nizeye. Nawe nari nizeye, njye siko nakwizeye wangoreye ibiki? Wewe uko nakwizeye wangoreye ibiki? Nawe nari nizeye. Ubu twarabamenye, ubu twarabamenye. Ese uyu munsi noneho mana ntiyanameze urutukura nakugize ne? Nakugize nde? Be wareka kumbwira nabi nuko Mbabarira, wambabariye. ndiwongera kunkoza hizo njama ngo nindoke. Utabona misenzi kata. Urukumva ibintu wongoreye buriya uzi ibintu wongoreye? Nizo nagize ne. Buriya warambabaje mu buzima bwanje, buriya numvaga guca ndi kumva nahita gufata ngahita nangwica ngahita Mbabarira, ndakwinginze, ndagusabye, mbabarira, wimbwira nabi ni ukuri. Urukwita Mfatanye nebe. n'ibibazo mba nibereyemo. Umva, ntago ndi kumwe nawe, urumva? Ntago ubona ndi kumva nanagukuramo n'umwuka. Be, ureke kugenda, ndagusabye, mbabarira. Mbabarira cane. Be, ni ukuri, mbabarira. Ariko mu buzima ubona ndi igicucu, ubona ndi igishusho? Be, ntabwo mwise igicucu, please, ni ukuri, nyumva, mbabarira. Sha, mana. We njye nifate nishyure lodge ngo ndagutegereje, uzi neza ko njyewe nasize abakozi mu murima, bagiye mu murima bagiye gutera umuti, nanjye nishe akazi kanje, nari kwirirwa mbagaze kumwe nabo, ndi kureba ko imirimo iri kugenda neza, ngo ndagutegereje, ngo ndategereje, ngo ntegereze za chérie. Chérie shirana n'agahararo, uranyumva? Uko uzi ko Sabyinyo itazigera ihura na Nyiragongo, niko nanjye tutagomba kuzongera guhura n'umunsi na gumwe. Uranyumva neza warutwe? Mana we. Be, wareka kunsiga. Si uri kureba, si umbwira ngo sinzongera guhura nawe, uko imisozi nkiriye ku birunga nkabira bitahura, uretse ntabwo abantu mwese mwamfatanya ngo bikunde. Ndakwereka ibyo ndagukorera iminsi ingahe yonyine, nutangarukira umenye ko ntari umuntu, umenye ko ntari umugore muzima.